byakugendekeye gute ngo wifate ushyigikire Aisha batutse abantu ngo namagweje ku buryo asaba imbabazi kubangara gutengushye kere wagiye umuco ko none se reka baze nkubaze urigweje oya ntago ndigweje hari gweje uzi namenye ijambo igweja bonkiga izina ry'Imana w'umwijuru cyangwa ndaye ndabeshye ndaje igweja nuko ndarimenyeje ubundi ehe umuntu mukuru kandi wo mucyaha ariko aya je ndaje yavuze igweja isha nongera gukemanga ku myaka ye kuki mutahagurutse ngo musizore kuwisinya na zimbwa bagabo twahagurutse dufashe hasi harukuntu haguruka haguruka ufashe hazi ariko Aisha w'insina ngufi mu buragenda mu mwogeraho uburimiro nabonye titre zigeze zitandukanye ndetse ari mu twakora ikiganiro asaba ko abantu batukana nk'aba ngaba bagakwiye gufatwa ari inzego z'ubugenza cyaha bakagira ibyo babazwa iyo titre nabonye rwanga yise yatawe muri yo byaba ariko kuri koko yego cano yayago yasubiye ku murongo yago TV show yagarutse nyuma y'iminsi nyine yibwe bisobanuye iki Karabiravuze ko yayihidinze kugira ngo atere abana gahinda n'ibice ariko oya ntago yayihiding the same nuko nuwa yibye na wari umuswa DC TV Rwanda ndabasuhuje yemwe mbaye nikaze nimitubana umuswa ubundi nimwe mugunda makanakurikira amakuru n'ibiganiro byacu gatano kuri gatano ni DC TV Rwanda giho nitwa Romeo Janvier kumwe na crema DC crema umeze fresh meze neza ndahonda komeye cyane uratanaze ndamagaze boko hani muntu yagenze neza hani muntu rega ni mu mutwe yari hani muntu kera bayita ukwezi kwa bukera badega batangana konje y'ukwezi kose CD kubakoze abantu bagira akazi arerererere ubusu wayitanga ukwezi kose uwo murengwe waburukije uziko ngiye iyo maze n'iminsi 3 ntakora ngiye nashatse no gukora no nakoze ukwe kwa mbere kwa kabiri nashakaga ngiye kwikorera ikiganiro ariko ngo umari cyumweru cyose udakora ntago bya no actually nafite ibyumweru bibiri bya off ku isibo harimo n'ikibuko ariko oya enyuma yemerewe bibiri imbere na bibiri inyuma ashaka abantu barabaremaza akashaje doye doye oya nagarukorora abanebwe rega ubukwe buravuna cyane mu myiteguro yabwo iyo rero utabihaye umwanya bikuvuna kurushaho iyo ugeze mu minsi ya nyuma ni ibintu rero ugomba kwitondera ukabikora witonze so rero njyewe babimpaye mbere na nyuma nari mbyemerewe ariko byageze kuwa gatanu w'icyumweru cya mbere ndababwira nti kuwa mbere nzaza mu kazi ku cyumweru Pretoria ku cyumweru nzaza mu kazi ntago ngiye kumugarira mu rugo ubyuka wicaye umunsi ukarinda ubwira siko byagera ukazarwara burundu byarananiye ndetse burundu hari umuntu rero ni mu mutwe twe tuyihoramo nge n'umugore wanjye iminsi yacu ihora ari sande kuko wibanira n'akazuba erega buriya reka nkubwire buriya mu buzima baravuga ngo uzarongora umwana ukunda cyangwa uzabane n'umwana ukunda bizakorohera bikorohereze no mu buzima kuko birakorohera kuba yagukosereza ukamubabarira byoroshye biranakorohera kuba nawe yagukosereza ukabibona nkaho atari atabikoze ari we wari ubigambiriye kuko donc uzi kubabarira umuntu udakunda biravuna nicyo kintu cya mbere kivuna ku isi kuko urazishaka ukazishaka kukubaza se wambabariye akabishoramo nk'inshuro eshanu ariko umuntu ukunda nta nubwo kubaza ati se wambabariye arakubwira umbabarire kuko uredi urabizi mu mutima wa katakora icyo kintu agamije kukubabaza nta nubwo yakora icyo kintu agamije noneho kugushimisha biba ari byo byinshi kuruta kukubabaza ku buryo yakubabaje binakorohera kubisiba mu mutwe cyangwa se kubyibagirwa mu mutwe kuko uwo muntu ubumukunda
kandi umwifurize ibyiza kandi nawe ni uko nguko ikindi cya kabiri aba yifuza iterambere rya kandi iterambere ryawe ni ryo rye akabyuka mu gitondo akakubyutsa ati byuka witegura ujye gushaka amafaranga akakuba hafi akakubwira ati se ya nkuru wayikozeho ukayijyumu ahubwo kanazimubitsa zimwe na zimwe kajya kwibutsa kagati kubiti tari gutikura n'iryo ni ukubwira ubushatsi umuntu udakunda ni wa muntu uja kukubwira tari ko bari abantu birirwa bagutuka waburiye wabiretse nanone uri kubyumva agatangira none akayitagendera muri za nkweto z'abantu barimo barandika comment aho kugenda muri za nkweto z'icyatumye yandika post uzwa ari post zanjye sajya akora ku Instagram oh yes e cyane akora caption buriya ntahari account yange ya iraninga kandi igakomeza igakora nkuko yakoraga nemeye ko ibisabisabira na yatangiye kwijandika muri bira bintu ige baruje none hari nabantu bajye bamubaza ati se ziri ya comment ugisusoma kandi na post tuzishyiraho turi kumwe cyangwa agacishamo akagatereka kare kuri caption ramubeshye oya caption atashobora kutayishyiraho ariko nka post oya ariko arizashyiraho arisa shyiraho siritu ziri mu mujyo w'ibyo ngewe azi none hari n'igihe ashyira atereka turebe comment bagiye gushyiraho agaposting iyo post akandika ibyo azi nyine bari busubize muri comment kuko actually nyine yinjiye mu isi yanjye yumva abona ukuntu mbayo ko nawe imbere yari afite ikibazo akavuga se zira comment nta kintu zijya zikubwira nkabikora noneho turi kumwe noneho bigeraho nyuma akaze enjoyinga sinavuga ko ari ukuze enjoyinga ariko mba yumva nta kintu zimubwira ahubwo ari ugusaza abantu nawe agapostinga ati reka turebe ariko kudaheruka mu itiku tukakanagaho gutyo kayisomera comment tuba turi kwisekera buriya nta kintu biba bitubwiye so gushaka umuntu rero mudahuje ni aha ndatangira kukubwira ngari ko ibintu biki wirirwamo ngari ko ngo uzahora muri ibi bintu kugeza bya ngari ko ngo nk'uyu muntu muhuye mu nzira byagenda bite kandi abantu bandika comment ni abantu bani nk'uko nawe wandika post n'ubundi yego ntagara umuntu wakubwira ngo gutya na gutya na gutyo ya biriya ni isi nyine shakana n'umuntu waza mu isi yawe akayifitingamo niba uri umubaji yikorera urubaho rya vumbi ritumuka ubone ko nta kintu rimubwiye niba uri umusyi ifu kugutarukira ntibigire icyo bimubwira nawe akaza akagusapotinga cyangwa se rijo ntakubwiye atari kugura suti akamenya ko ugomba koga kandi ugomba kubusa neza niba uri umuntu donc nyine buri kaza kari ko kose shaka umuntu uzi neza ko yazagusupportinga atari umuntu uzaza kugucina intege ngo n'ubuzima bwawe buge buri yarega umubwire iyo ushatse nabura urashya urushako ruragukiza cyase rukagukira umutindi burundu umugore akiza umugabo atari ko yavuze ngo aturire amafaranga ngo yayazanye oya ahubwo ari kugusapotinga ari kugutera kuraje ifungurura ribonera ku gihe abiri by'umubiri n'iry'umwuka iry'umwuka ni amasengesho kare iry'umubiri n'umubiri none se buriya buryohe wabushyira mu ntoki ukabufata hari aho wabubonye n'abagurisha ryo mwuka ni isengesho isengesho ni ryo ridutungira roho n'ubugingo bwacu nawo ifunguro riteguye ifunguro ikaza ifunguro ryuzuye ukabanza irya riteguye urya mbere yo kurya urugo ni rwiza nimushaka mujye mu Rwanda ariko urugo ni rwiza kandi n'ubundi reka nkubwire n'ikindi kintu abantu batazi buriya Janvier urugo rugirwa rubi cyangwa se intonganya zitangizwa n'ubukene uzarebe abantu bavuga ngo abakire ngo nibo babayeho nabi ngo baratukana bagira bate bariya abantu ntabwo baba barigeze bakundana twabanye mfite amafaranga uza ntayo turakomeza turakira ariko bigezeho ndimo ndabona utundi twana twasaga nk'uko wasaga ndimo ndabona hanyuma nkahita ntangira kukubonamo ko waje kunkonsoma uri kubyumva nkavuga ntiwasanga mfite etaje ntiwasanga mfite amazu we hari ikintu wakuye wanyotse ibiyiko n'ibiki byose kandi nabyo bikuye mu nkwano nagukoye uri kubyumva
aho ni intonganya zabo ziba zishingiye. Izindi z'abandi basanzwe barakundanye rero barakundana bakagera mu rugo, okay, akazi gashobora guhagarara, kahagarara umwe muri bo ntabe supportive. Tuvuge n'urugero, nshakanye n'umugore wanjye mfite ninge mfite akazi, sibyo? N'umugore wanjye araje arakabonye kanamuhemba neza, none ngewe bigize akanjye karahagarara, umugore urumva niwe usigaranye akazi, umugore agatangira agataha saa tanu nk'umugabo. Ee ni ubuhaherego. Eh turavuga se hari haho wazanye. Uravuga uravugira kuki? Umugabo ugasanga atangiye kwiheba no kwitakariza icyizere. None ugasanga mu rugo haraho intonganya. Uratasayine urumugore urumugabo hano mu rugo. Umugore na itatekereza kuko ndu umugore aho gakatekereza ati ni nge wazanye ifaranga. Aho ngaho intambara ziba zarangiye. Noneho ahandi noneho. Hari igihe munagera mu rugo akaba afite amafaranga nibyo, ariko ayo mafaranga adashaka ayanda yasimbura. Nubwo ngo turi muri honeymoon nibyo, ariko se amafaranga turi kurya yaturutse ahari kuva se twishyura ngo turi kwishyura amafakture. Niba turi kwishyura fakture yo nkuye mu mufuka arasimburwa na ya uri kubyumva. Niba mfashe iminsi 3 ngewe cyase iminsi 5 ntakora, muri iyo minsi 5 turimo turarya, turimo turanywa, turimo turenjoyinga, ayo mafaranga ukwezi gutaha bizaba bimeze bite? Iyo rero udafite iyo recuperation cyangwa se kuvuga ngo mfite backup urashya, ubwo buke niyo butangiye rero nibwo intonganya zitangira kuza. Abasangiye usaba kitana ibisambo, urumva wakwicira nko ku muhanda Janvier ukangura kaburusheti, nagera mu rugo natura umubi gatoya kandi ako kaburusheti niwe ukanguriye mu by'ukuri, natura umubi agafata ipanu ati gutu uturimi bitwe tuburayi. None se bikaba atari byo? Bikaba atari byo. None se ngo kaburusheti wakareka? Ntago wemere kurya inyama mu rugo hari ibishyimbo. Ntibibaho. None se inyama n'ibishyimbo se kimwe? Utazakora ikosa. Zihuje intungamubi. Yego we, kugeza utagira ngo baguhe iby'ijana ari byo ukajya kokesha utuburayi, ukajya nakijima. Natanga kuvana ngo bakotsanye n'urusenda. Akosha. Oya. Inyama n'ibishyimbo binganya intungamubiri. Eh nta kibazo. Ubyo ugenda ni uvuga ati mu nkarangira udushyimbo twa desa na capati. Intungamubiri se zimwe. Ni nabyo bari byinshi kuruta intonga 3 z'inyama. Akosha. Uguruza sha. Uzibeshe uzuhumura amafi mu ntoki. None zo sha. Aprodese okay uzahantu byavuye se kugira ngo abagabo bajye barageza mushikake. Bareke kurya brochette ziri birungo. Nuko mushikake kidaho muri akarungo. Iyo utanye kirungo mu rugo. Bakubaza ahantu bakisigiye. Gute? Umva mushikake bayotsa kuriya. Bayotsanya inuza gusa umunyu gusa. Noneho yo he mushikake ni inyama itari kirungo. Noneho yo ntagihumura. Mu kanwa. Noneho rero kubisaho bya birungo gashyiramo bya kindi hose agashyiraho n'ibitunguru, uritsamura ukagira ngo ni icyokezo cyinjiye mu nzu. Uhita usobanura impamvu rero. Murumva urugero rwiza rw'abagabo b'ibisambo. Nizere ko mwicaye muki. Nifugirisha ifoke. Uzubona abagabo bakunda kwaka indimu kuko bayikunda. Indimu yibanganye imenyenzi. Nta muhumu, nta uderi wakumva. Ubwo rukibaje ugataha na marinette wayamenera mu muryango. Gusa ibyo ngibyo nanone bikora n'abantu bafitanye ibibazo. Ntabwo ntekereza ko ushobora kwicara mu kabari ukarya ukanywa uzi ko mu rugo nta kintu gihari. Aho ngaho niho abandi ibyo nari ndi kugusobanurira, haba haratangiyemo za ntonganya bya bibazo byaratangiye kuzamuka, ugasanga rero bigize kimwe mu bintu wowe ushyize imbere ni ukuba wakandamiza umugore. Nukuri umugore atagusuzugura, nukuri umugore atakujya hejuru, nukuri umugore agomba kukubaha. Ibyo bitari byose bikaba atari byo. Umugore ari punda yawe agomba kukubaha nk'uko nawe wamwubaha, nawe ukamukunda. None se umugore ntiyakubwira ati mesero utwo dukariso we yabaye iki wese kakumese kereka hiye intoki zose
kosha. Ndani umutanye no batangira kubahirira. Kosha. Nta mugora kubuye jamba tarakwahiriye. Kamesero todo kariso. Shakeresha. Nana se kutumukura mugiye kugira ibyo ukora. Nuko urakoze utangiye gutesha gaciro abagabo. Shakasha. Oya, uravugije kuri ntago amesero umugora wa dukariso. Kireka yahintu kizose. Sibini ni kimwoga cuko none si yatwite arunama none ze umugurira imeza kubujya tumesa ihagaze imeza ndende ikintu ikintu nkora nuko mwoza ibirenge kubura katabasha kuhagera ubwo se wasavugure robine akazajya firiza ariko ba ariko se none se kutumesa bitwaye yaramu bingandwa No, muhera mu binga. None se kudukura mugiye kugira ibyo ukora. Kigigije none se ko ko hari ibyo ugiye gukora nyine. Ehe, kuki noneho witahaho ngaho kuki utavuga ati reka nkuri cyane ka kantu nakuyemo na nagatunga. Ushakira isuku yako. Eh. Uzamara ugakuramo numara gukugira ibyo ugira ukabone ko handi gore kutazagafata gutya. Gafero gakuramo gutya na yombi. Amara kugira ibyo uruka gafatisha udutoki tubi kugira ngo eh ubana nushyira hano no misuri bayahindutse ariko zo bavugandi akabaza abagabo bavuga kwisara umugabo wambi ku mugore yaragije cyagikorwa ambigaze uzuko ibyo bintu hari umugabo wari wumva akubwiye ati ngeye tsoje ndamwambika ava mu nzi cyacyumubaje ko kiba kirangiye uyu muntu amaze kurya umuntu kigishwa gisubiza ibishishwa nako akwashira cyo ni ibiki wigira ndose mwagiye mutanga ke ya mbere na nyuma kuko nagiye mutanga ke ya mbere na nyuma y'igikorwa eh nyuma n'ubundi azitanga ariko zitari izo ngizo oya ukamwambika ukamwuza eh cyo nicyo none se nyine mujye mumenya ubwenge rega naho ngaho kuko niko pe naho ngaho urukundo ruhera Eh yaba naniwe cyangwa se yaba ari muri ya minsi ukamenya kugomba kumutekera ibyo byo nibyo ndabyemera ijana ku ijana eh ukamenya kugomba kumushyuhiriza utuzi ibyo nibyo nabyo ndabyemera iminsi 5 koko mu kwezi cyangwa 4 cyangwa ingahe yakunaniza iki oya kuko muri ya minsi nibwo abagore babakeneye n'abagabo eh yayirangiza ukakora inchingano z'abagabo eh kuko ngiyo bakishira inka ya nyanga akishyura imbaraga atayenye nuko uzajya ubikora unamwibutsa ubwo atari unatetse kabiri ku munsi ubwo nanjye ni kabiri kabiri nzarya kabiri naho ngaho kuko kwita ku mugore wawe iminsi 5 gusa mu kwezi wakwitaho iminsi 25 esha abagore n'abantu badanje mani abagore esha abagore ni ibiremwa bitangaje nuko uko imana ngewe umuntu ukubita umugore cyangwa se umufata nabi birambabaza kuko reka nkubwire aka kanya suri focused ku kazi kawe nta kindi uba aka kanya ntuzingi wanyu bimeze bite ubu ntuzi ngo kuri butike bamutekano bande bimeze bite umugore reka dufate nk'urugero umugore nawe yafite akazi mwembi muvuye mu rugo mugiye ku kazi wowe ugenda utekereza akazi undagenda atekereza n'umukozi akazi n'umukozi yasize mu rugo ese umwe nange sayine yamuhaye amata ese umukozi ubu ngubu twatuna mutumye kuri butike agiye kutuzana ese saa sita yatekeye icyo umugabo wanjye abwo ari nuko ari kumuhamagara kuri telefone saa sita uteka ibi ngibi nibi wowe uracyari ku kazi kawe kamwe gusa saa sita zirageza uratashye ugiye kurya nta kindi uvuyeyo nuwamenye naho byatekeye nuwamenye naho byahahiwe usubiye ku kazi umugore aracyari ku kazi ugabwiye umukozi ese mu rugo umunyu washize ese mu rugo ibikini amavuta arahari n'ibikini ubwiye avuye ku kazi akiko ko rutuntu tutari mu rugo aca ku isoko wowe cyomanzi ushobora kuhura na kirema ati ngwino nkugurira icupa ora kubyumva umugore aciye ku isoko wazanye utuboga wazanye imbuto wazanye ibikini arajyanye mu rugo aranagutekera agiye gutekera umugabo umva avuye ku kazi kandi atashye saa 11 nk'izo umugabo yatahiye
ibyo birarangiye umugabo saa 12 wavuye mu kazi ati sinajya mu rugize saa 12 nkoko nkoko umweru uciye ku muhanda da ugiye kubuganira n'abandi bagabo nakindi muganiraho muragana yenda ku mishinga cyangwa se kubagore uri kubyumva umugore yavuye ku kazi saa 12 nkizo avire ku kazi yaciye ku isoko yagiye kugira ibyo azana abungu bakakanyica ari kugutekera uratashye mu gihe ari kugutekera arimo aratekereza yenda kuko yenda ashobora kutazi nk'imyenda uzambara ejo ariko ashobora kwashyira nk'itanu ukazihitiramo ashobora kuba ari kureba muri salo harakoropye ntihakoropye ashobora kuba ari kureba mu gikoni ashobora kuba ari kureba mu cyumba muri homework azabana homework azabana gusa homework azabana n'abagabo bagomba gufatanya biriya byo ni ihame turi kubara ya saha nyine uri kuba turi kugenda kuri ya saha waciye kuri butike wowe ugari muri twatuntu hatu ari gutunganya abana boza imyenda y'abana iratunganyije ejo bazajya ku ishuri isanga ese ejo minerivari w'iki n'ibicya mwana niko ari kumwurira undi niko ari kumukubita undi niko ari kurira uho ni umugore ku mugani singa ye n'ababisa amagwejo iyo yibereye mu kabari tari bene wanyise oya nayo ndiyoze njye abagabo nge sindiwe yibereye mu kabari abo ndi kuvuga nanjye ndiwe uri kubyumva yibereye mu kabari uwo mugore arataha ninjoro avuye mu kabari we yarekipe imbaraga umugore wumva ko nagore batangaje umugore yiriwe ategura ifunguro yiriwe ategura inzu yiriwe ategura abana n'ibiki ageze mu rugo n'umugabo azanye bya ibaraga byose yarekipe y'umunsi wose uko nta kintu yakoze aje kubitura ku mugore none kikaba cyangwa nka konyaga ke byaranze byeri musa umugore ni umuntu utangaje umugore sumugandwa warangiza ntiwubaho uwo muntu se mu byukuri wowe utekereza mu gitondo akabyuka agashyushya amazi abyuka mbere yawe akamenya ko ugomba kugenda uriye cyasunwe cyangwa se akabyuka akamenya ko ugomba kugenda uwoza amazi ashyushye yenda niba ari famiye zikibikora ugasanga ukenera kabonjuru ukabyuka umwurira hanyuma ukajya ku kazi nawe akajya ku kandi kandi akabyuka mu gitondo ajya gutunganya abana ajya ku ishuri sibyo arabyutse arategura agiye ko nyaboneka atumva abantu ndi kubatuka bakajya ngo nta kintu bamaze ngapaya umugabo ni umugabo nanone ibyo wakwikora byose niyo waba uri iki suko no mubana ngiye kubahagararira mubana bafite imyaka 10 harimo agahungu k'imyaka 5 kabayobora umugabo we ni umugabo uri kubyo ariko ndi kubumvisha uburyo ki umugore ari ikiremwa gitangaje ni ikiremwa gitangaje kandi gikwiye urukundo gikwiye kuba cyane mu buryo ubwo ari bwo bwose abagabo nibyo muri abagabo ariko mugomba no kuba supportive ku bagore banyu cyane atari uko bakuroze atari uko baguhayicishwa atari uko bagize gute ahubwo kuko ugomba kubikora kuko abikwiye ugomba kumwitaho nawe muri nta kindi kintu rega baba bashaka kubabwira akajambo keza babashaka kubaha akagift babashaka kubakunda nta kindi ibyo bintu byonye na uzagusaba ngo nutama miliyoni sindi bubikore kuko cyaze ngo nutama umushahara bize ko hariwo nigeze kumva wakoze divorce namube kuri TV One kuri Radio One akaba yarakoze urutonde rw'imirimo yose yakoze mu rugo umugabo agomba kwishyura uriya ngo buri karimo kose yarandikaga niba yogeje umwana aranditse niba abyutse mbere y'umugabo yanditse ayo masaha abyutse mbere y'umugabo waba wararongoye umugore cyangwa warongoye maneko nuko uzajya dusaka ahantu bandika urumva ngaho nyumvire nawe inzu ni uko yisaka aha ni hataje arabamenya ubwenge we uri kakaze rimwe kabiri gatatu agahita kwahirira karema inzaratsi zirakora kandi zireze aho inzaratsi zibaho ngo iki inzaratsi zibaho inzaratsi zibaho urumva utasamuye ari uko ntari umugabo nk'abandi kera nataga saa tanu ngo urajya he sha
hari ibintu byabayeho mu mateka y'igihugu cyacu mu byukuri inzaratsi zari ibihuha reka mbikubwire reka mbigusobanurire mu mateka y'umuryango nyarwanda ntabwo umugore yigeze akundwa ntabwo yigeze yubaho nta nubwo yigeze ahabwa agaciro iyo wirongoreraga umugore mwiza ukamwikundira biri byanyabyo bitari kuvuga ngo ni ibintu umuntu yaguhatiye mu nyinurongo umukobwa umvura mukunze pe icyo gihe iyo watazana gutuntu tw'urukundo barakubwiraga ngo ni inzaratsi barakuroze kandi mu byukuri noneho nawe wakwiriye ukagatari kuza kuvuga umugore wanjye namushaka ntaramukubita urushyi ninjoro gataha wirakaje ukagenda ukamwasa ubwo nibwo ubaye umugabo taha tazakubwira okay uburozi bubaho bwa nyabwo nyine bwa nyabwo ariko byitinzaratsi ngo unkunde cyase ngo nkuyobore uko mbishaka ntaga ari buriya buryo rero ntaga ari buryo bw'inzaratsi buriya mungu haberamo ibintu byinshi reka nkubwire haberamo ibintu byinshi mungu uti gute ushobora gushaka umugabo ukagira yo gahunda ukayibura kandi ukavuga ati sinsenye uwo muntu yaba yifitiye karakteri yo kugira amaraso yenda y'ubushinzi cyangwa se icyari umugore akaba yahura na kajinya n'agashiha kujya avuga ati umaze iki kandi kuko mu byukuri nta kintu ubumaze uri kubyumva noneho barangiza abantu ngo uriya yamuhaye cishwa nyamara ntibazi ibyabereye mu ijoro ryakeye gusa kamubwira ngo caha dutahe nyamara kuko uri caha dutahe nyine si uwo mugabo simbura mukoro mukoro rega nuri iryo jambo sujya ngo ryaturutse kuvuga ngo umuntu nimbura mukoro umukoro uzi ko ari devoire se yo mu ikayi umva ngo nyine ari akazi uzabimbura mukoro umva ngo ubutiri mu mukoro reka uyu akazi aka ni akazi mukoro uriya ni umukoro warayurangiye kuki se umukoro babuguhaga nimugoroba umukoro wo mu rugo ahubwo ari umukoro wo mu rugo nyine ni uko babizanye muri edikasiyo ngo mukoro ngo ni homuwaka ubundi homuwaka nyine ni akazi ko mu rugo ni akazi ko mu rugo uri kubyumva noneho habagaho ibindi bintu rero ibyo twakwita inzaratsi babyitaga byari ibyatsi banjye gusenge baguhaga cyangwa se abandi bantu kenyereraho cyangwa se mama wawe bakabitongera ngo kera icyitwaga imitongero cyo cyarakoraga ndetse n'ubu ngubu kirakora ariko uburyo gikoramo ni iki kimwe n'abantu bakunda gutanga inkunga z'amafaranga yafatika ibantu ngo umuntu urayamuha akayatwika akayatongera akabisa ku buryo ukena burundu ubu ngubu uburozi burakora nkaguha amafaranga nkayaguha mu ntoki aho ujya ngo uyakoreshe icyo wayansabiye ukagenda ukayatwika ukayavugiraho amagambo runaka ibyanjye byose bikagenda mbireba mobayiro mani arangiye rero abantu bazanye ikoranabuhanga ntibakoze noneho bakagenda bagafata ibyo byatsi bati uzabisegura umugabo ngo bizakura noneho rero hakabaho n'abandi bya bindi rero ngo by'abapfu biribwa n'abapfumu ukaza ukareba janvier akakwahira ibyo bibabi by'indimu biri aho ngaho ati genda urambike munsi y'umusego umugabo yakwiyizira uyu munsi yifitiye amahoro ejo yifitiye amahoro ati umuti wakoze ejo yabisanga munsi y'uburiri nibwo umenya ko umuti rero utakoze gukubitana n'abikurisha biriya bintu byari imyumvire n'imyemerere ku buryo njye nizera ko nose ubu aka kanya mu by'ukuri ko twashyiraga ibuye munsi y'ururimi ngo tudakubitwa kandi kuko bikaba ibuye rihurira he n'imitekerezo y'umuntu uri bugukubite nawe nyine tekereza iyo fenomeni ukajya mu ishyamba gushaka mudakubitwa mudakubitwa shaka nkubitanye nka 15 mu ikabutura y'ishuri nyine nk'uko wajyanye nyinshi nishe umuti wishe umuti urumva wowe wananiwe kwizera ko imwe ikora ujya gushaka izindi wishe umuti nakoze ibikosa nka 30 buri kosa urishakira mudakubitwa
biratakara urumva ibindi abandi bakagira ikindi bita kujundika amazi burane izazonzaratsi za mbere zibaho ku isi z'umunyabwenge ukajundika amazi tu kandi bigakora inzaratsi nibyo wizeye ntaga inzaratsi ari bifatika mu ngwa inzaratsi habagaho urubwoko bwazo hari izo bitaga runjama bazitanyingaga mu isombe yitwa igicucu uzi nco ravuye ku isombe ukuntu zingana batazampa igicucu cyangwa irya na igicucu n'ubwoko bw'isombe ngine ryo hakubye ariko ngiye abantu batutsa ni ngwa igicucu birambabase akose ne nibagiwe ya nurire iri nurire ushaka gusoma ku rwagwa se eh ayindi wataze nabyibutse rwagwa usome byo ngo kabindi ni bwoko cyo bitende hano hasi eh urubetezi undi izinzagwa z'inkorano zo ngeza mikoro twumve sha izinzagwa z'inkorano zindi hatendere zigira eh kuko zazirimo ibintu by'amatafari n'ibiki bagenda bashiramo ntatende zigira rero kanguye kukagwa kakira era kukagwa ni somere ushobora gusanga ikiganiro kirangire ku minota 30 ndasoma ubanze wumve nzanze nsogongere ambwiye ngo agacuma ngo gatere inyatsi agacuma iyo uzanye agacuma ntiwongera kunywa akonje gato hey kari kari muri firigo na gataruye kwa kangahe sha nkurire ntago ari kare kare ndumva atakageze kare kare kashimye urubetezi eh baravuga ngo ubundi kashimye urubetezi reka kangusukire kuri aka ngaka karimo sume kukagwa ku musaza inzoga ni imfura koko Zoga ni mfura ikengwa ni mfura. Ikengwa ni mfura. Na pana kunyo. Uru rero narubonye. Sinazongera gusubira mu harya njayora. Oya ndabwira umukecuru yongeranye uhererereza gatobe utare kenshi. Nongere ntare kenshi. Uwe nka kakenze. Urumva kangaka nagakoze ndimo ndatesting. Urumva n'ubuki burimo harimo bukeye. Agataza igihe kinini ariko. Kimwe nagataza ibyumweru bibiri. Nagataza ubwambere sinagaha umuriro. Sinagafubika neza. Kazana ngusukiremo utaza gusinda urekere. Zara nshoroye nasinda ngiye udacuruye urasinda. Urasinda iyo udacuruye. Nta uzana karahure gatoya. Uzana nk'igikombe. Byarananiye ariko iyo mbonye abantu bari kukanywa mba numva nishimye. Oya humura nzaka kunywera kano. Akangaka. Oya akangaka sizongera kugasomaho. Ndo ndese na ntuti ngira zindi. Byari bibaye ibyanjye ni ibi. Oya ko ngaho kunywa ku karahure konyine. Karyoshye gate. Ushobora kujya kuruka abantu nka 33 twaduhaye ku rwogo adaye ku rwogo adaye ku rwagwa. Abantu kuri nzagwa turi benshi. Urwagwa ari urwagwa buriya urwagwa ari kankubwire. Urwagwa uziko nta kintu n'iki na kimwe kiri shimike kijyamo. Urwagwa ngo bengesha intoki. Cyereka kera bamwe bo mu bice byo hirya no hino bengeshaga bo n'amakunge. Ni imineke sibyo? Ni ya kinyarwanda nyine. Kera habagaho izitwa za kivuvu, habagaho kajaganya n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Indaya ikora urwagwa? Indaya se siyo kajaganya. Ariko kajaganya. Ikora urwagwa. Cyane. Noneho indaya rwazi kujyanamo. No bakengesha ishinge cyangwa se ibishara bitewe n'abantu na gace. Ibishara birenga se? Cyane. Amakoma. Ibishara yumye nyine. Birenga. Ibishara birenga cyane. Aragara nabonye abantu bari kwenga. Uno munandika ngo abana b'i Kigali ngo wakumva ko waje ngo bako bari kumesa ibyatsi. Ano ikigere mwaratubonye urumva none warangiza ugafata umutobe wawe hanyuma ugashyira ugasereka amasaka cyo bita kuyasereka kuyasya nuko yasya ariko ntabwo yacagagura akabibi ibiheri ugasereka amasaka hanyuma
ugashyira muri rwa rwagwa rwabo kera bini bataraga mu ntabo ariko cyasurwina bakabanza nicyo kintu ngiye nyine ntakoze mbi impamvu rwatinze gushya barabanzaga bagatwika bagacanamo amashara mu rwina cyangwa se mu ntabo kugira ngo hashyuhe noneho barangiza bakahita basasamo insina ibikomakoma apana insina buri y'insina yashyushye ntigikonje nyine iretamo y'amazi yabyo noneho ubu byahuriranye n'ibita kugapfuka nyine n'amashara n'ibiki byose ya nsina igakomeza ishyushye kwa kundi kurya urwagwa mu minsi itatu ruba rwahiye noneho rero ntabwo babyita gutarura babyita kuvunura cyangwa se kumanura kumanura ubundi nkana wo mu badivesha ya noze ubundi ahubwo ngo urwagwa niyo nzoga ya originali ba cyane bitari izi nzagwa zintu za hano ino ngo ngurumva ngo urwagwa ngo rufunze ngo urwaga ngo rw'umwimerere ntibazakubeshye ari umugabo warunkoreraga litiro y'ingurishaga 1,000 kwari duturanye ari urwanya rw'urunyarwanda n'ibihumbi 100 waruguru kuko buriya ruruta kugura byeri cyangwa se ibiki byose waruguraga turi abakire bane ba karitsiye gusa twatangaga komande bakatwengera ndakubiseka ego bakire mwe ndarimo ndakubwira inzaratsi hakaba imbi cyane rero abazi nirikiragwa ntagira umushyitsi utunguranye oyase umuntu w'umugabo w'imana inzoga shana ntabwo ni imana inzoga kiranazira no mu muco nyarwanda ahubwo hari igihe umuntu ashobora kuza atari yo gahunda imuza nayo ikajya muri gahunda nayo ikahita ijya mu zindi gahunda oya ahubwo ugasanga byishe ibyo yari aje kureba cyangwa se yari aje gukora nkawe ntabwo wari wayibaza nayo iba ariye kuva ejo kandi narakubwiye ko navunuye kwa kangahe oya warambwiye kuvunura se si ukumanura wapi warambwiye ngo urataze kuwa gatatu ngo nuvunura uzankubita inurire noneho ndabyibagirwa nabyibutse ejo kuwa gatandatu banza ndaguhamagara avuga ati ntacyo ndi bukumarire hakabaho ngo inzaratsi mbi cyane buriya ziteye ubwoba kerema ngo bazita indaramabuno ngaho nyumvira nose niba utemera ko inzaratsi zibaho igiti bituma ukunda urakizi umukunde ndacyumva cyakoze ngo gituma abantu bagukunda yego hari n'ikindi giti bita umugarura umugarura ni igiti umugabo wataye urugo unzi ukuntu babikora kwaje sinzi ibyo bakora wa mugabo akagaruka inzaratsi zibaho oya ntabwo ibyo ngibyo rega ibyo ngibyo biri muri ya kadere y'abarozi n'abapfumu kuntuzi bimwe bavugiraho amagambo n'ibikino kwa kundi umuntu yibwa ibintu bakajya gushika no kugira gute ibyo ntabwo ngeze makara ko izo mbaraga zitabaho ariko ikintu ndi kuvuga ni izanzaratsi ngo bavuga ngo basashe ngo munsi y'intuza n'ibiki byose inzaratsi ni mu bitekerezo nta muntu wigeze wumva wavaga mu rugo agiye kudepana hanze ntihagire moteri ntiyake none se byatewe n'ikigira ni uburozi kujyana kugushita ku buryo wagenda ugashitura ugategereza shwe ugashitura pe cyangwa se ushobora no kujya n'ahandi wajya gushaka gahunda ukayibura akaba yarakugiriyeyo kurya agutanga hanyuma wagira ngo ugiye kwisayidira ku ruhande cyangwa ugiye gufata akadepanaje ku ruhande ewana ukisaka gahunda ukayibura kandi iriho inyi cyane nahita mpunga ukabura nkahita mbunda wahita ubunda icyo gihe nyine urahama hamwe ukarusyaho nawe ibyo bindi byo ni imiti nyine ni uburozi busanzwe nk'uko umuntu yakurogesha ugasara noneho ko umuntu akurogesha ugasara mu twebwe wawe bikivanga uburozi bubaho
se uzi impamvu Imana yasabye abagabo gukunda abagore n'abagore kabasaba kuganduka. Yabasabye ibintu bigoye muri kamere yabo. Abagore se? Unabagabo. Mwose gukunda biragoye. Kirimo. Ku mugabo. Gaho gize. None se niba udashoboye gukunda umugore wawe ubwo uri umugabo nyabake. Yabasabye ibintu bigoye muri kamere yawe. Nago bigoye nta kintu kigoye. None se ujya kumushaka utamubwira ko umukunda. Retse nyuma ya munyuma y'amezi abiri nzava gukoresha ikiganiro. Ntushaka uzagikoresha nyuma y'imyaka ingahe. Rega reka nkubwire ni ibintu abantu bishyizemo ngo nta mugabo udaca inyuma. Ngo nta mugabo ngo umugabo ngahorana icyubahiro. Ngo umugabo ngo whatever. Ibyo ngibyo ni ibintu abagabo basetinze juste kugira ngo bigire indakoreka. Naho ubundi kubaha umugore wawe kumukunda bigutwaye iki? Kari umugore wawe. Kuba mwagenda mu ruhame mu muhanda umufasha akaboko bigutwaye iki? Genda bikora. Nose kubikora urapfa. Kari mwiza. Nezani ajya gushaka abandi batababonye kari we. Hari umugabo ujya gusenga n'umugore w'umugore akajya muri metero nka 200. Cyane banicare hamwe mu rusengero. Uyu mwe mujye mu gihande cye. Barabava n'umugore wanabivuganye. Urajya mu gihande cy'abashyitsi najya mu cy'abasaza. None se ubwo aho ngaho rero iyo ibintu bipfira rero. Cyangwa ntimufata akanya. Ariko aza kuvuga ni wowe kuri kuvuga ngo nta saa moya. Ejo bundi sinakubwiye nkugurira icupa wambwiye ngo iki. Byari saa kumi n'ebyiri. Si byari saa kumi n'ebyiri z'amanywa. Ejo wambwiye ati natashyize isaha ino sinarugarukamo. Njye ngushuka njye gushuka. Unshuka si unshuka njyewe unshutse. Naza hano mba nshuke mugire ngo ni mugenzi wanyu. Njye mba nemerewe gutinda umunsi umwe mu cyumweru. Njye ntinda ahubwo iyo turi kumwe. Niba ukugomesha. Niba ungomesha. Ari nuro twari tugiye mu Bugesera twavuyeyo bukeye. Urumva. Ugasanga rero n'umugabo ntakeneye kugendana n'umugore we ntakeneye kwirirwana n'umugore ntashobora gufata akanya byuze ngo banatemberane bira mu mpangu bagende ahantu runaka niba bagenda n'amaguru n'iki ishwi. Rega kubaka bondi hagati y'umugabo n'umugore ntabwo bizagusaba kugira ngo wafashe umugore wawe ku mugoroba mugatemberana. Si nka hasi turi kabeza mukava nka ngaha mukikoza nk'umusanza mukagaruka. Nkapfa se. Icyo gihe mugenda muganira ubwo utubazo mufitanye mukagira mudusobanurira gacanye ugenda ubona ni samba tikari agasamba ukabona abandi bakiri ukuntu bari kubaka nawe bikagutera imbaraga niba utarubaka ukabona ibisiga n'ibishwi n'ibiki byose n'akayaga kwanze mukakumva nk'uko mugenda mugiye gutembera mukagaruka muca kwa noteri mwemeza divorce. Oya komano tuca ku mwana ari kwigira gutya ngo nawe ukigarura ijosi ukubita urushyi. Amaze ntukanshetesha ndakikenere kwiyubakira. Hari inkuru nzakubwira y'umuseriveri yirukanisha. Oyasa yanya byose uzayimbaza umunsi nzaba naramutse neza nzayiguha rwose. Murabashuka urumva. None se wowe uri kumwe n'umugore wawe ugiye guhindukira urahindukira ntange iryo josi narica hari igihe ari kimwe kigucuka ukuntu kigusaba ati wahindukiye koko warusha imbaraga za musore. Uzabyumva neza muri nko kureba video ya Rutambaga bwa musubiza inyuma. Cyane akwiheba ati wabonye agatuza sheri ati mbega umusore uteye neza. Oya ntago avuga gutyo ariko agasubiza inyuma ntago mbonye ibara ry'uriya mupira. Umusore uteye neza iryo jambo yarihingutse we ngo nguriya mupira ngo narawushakaga ku isoko ngo usubize inyuma ndebe gasubiza inyuma reba umupira yashaka ugasanga ni tora Paul Kagame ukavuga iryo soko yawushakiyeho koko mu by'ukuri. Rutambi abagabo mwe mureba na filime n'abagore banyu ngaho n'indara ya Borotse ya Rutambi natangira ibiganiro wirebaga ibya Big Boss. Big Boss
na fisi cyaya kamwana ukubye ati nyo isegonda ndashkwesha nge yaba ari umunani akavuga ati ahubwo nge ati nyo ziko shunze umugabo mu rugo kubye umunani eh rum eh nubwo buryo ago byoroshye bene muri ubwo buryo ejo bundi wa postinze video ya Arsene wishimye shaka kukiwishimye ko bakebakere banyarwanda banyarwanda kazi namwe ba Rayon Sport muhaguruke na yombi twakira umuhungu wacu Arsene Tuyisenge Tuyisenge Arsene mwita tuguma nashaka bishyirweho na ntwari ashirwaho na ambassadeur yadukoreye ibikomeye natwe twishimye ubwo abakeba bari kwitegura kutwishima hejuru ntago umwana wacu umwana twirereye umwana twahaye byose yagombaga kudukoza isoni uzuko mu kwezi kwa kane ariko yabaye umukinnyi w'ukwezi muri reyo ubusa umusanzu wanjye ari gupfira ubusa ko ndawutanga iyo reyo yatsinze uri kubyumva Arsene yateye penalty na nubaro baracyashaka undi hari ukuntu umuntu ajyanga na kwemeza kwite na poto ntago ashobora gutatira igihango cya ekipe y'abanyarwanda ekipe ya Rayon Sport kandi ibindi kuvuga APR ntimumwirukane cyangwa mu murebe nabi biriya bibaho mugomba kumenya ko biriya bibaho nta muhanga wa penalty tubaho ibyo kwita ngo nuwo muri reyo cyangwa iki mubireke rero arabonabonye nta mwana ubabaza umuryango oya arabonabonye ngo yanditse ngo kiri yanditse ngo niyo yanditse ngo rusiya ho ruzanyura niyo yanditse ngo useka neza n'useka inyuma natwe ambasaderi wacu mborenga turamwise bazatera santire inaga ufate bazatera santire yigire garindi oya ko ne tujya gukina n'abakeba bwo aha mbere ngazabanza hanze agomba kwitonda urumva Arsene wakoze cyane nubwo nimugoroba natse nimero zawe ngo turebe na abandi bafana ba Rayo twa tubifite muri gahunda ngo tukuremere niba uri kureba iki kiganiro rwose prime yawe irateganyijwe waza kunyandikira kuri nimero iraho muri description ubundi akazi yakoze akagahemberwa akazi wakoze uyu muntu nakora guhemba ariko zini mugoroba uzu mutima nari mfite twa turi kumwe n'urukundo turimo turatembera match nshaka kujya kwira akase nkavuga ndareba match to ndabyihorera bigeze hashize nk'imirota nka 90 ninga mbona ngo babungije 120 mbona bagiye muri penalty ndavuga ati penalty zo reka nzumve yenda ariko icyo gihe nasengaga nazinze bimwe bya gutya zingana mano ngira n'urukundo ntizinga nyaboneka turiye kutwarara n'ibyishimo imfura iwacu rero itari jarike mbona penalty yataye muri Nyabugogo bari Tanzania atemba ari gukanwa kandi atemba ari kwita kuri paraburize y'imodoka yacu aha nawe mwemeye Arsene nge nigeze gutera priority to retexirwa cyagi no barayibuze narayishije ni wowe utaro ambasaderi wacu yabyitwayemo neza kandi tugomba kumugororera yego ubwo ni umukino wahuje ekipe ya APR FC na Lady Allows ndetse na Lady Allows irangira kuri penalty 10 za Lady Allows ikwikenda za APR FC maze birangira bacyuye umwanya wa kabiri ni inkuru shako tuganiraho uyu munsi ariko ndaza kuza kubanza guhera kuri reply yawe ni inkuru ya Chano ya Yago twakoze operation Chano kuri DCTV Rwanda operation yagaragazaga uburyo burenze bumwe cano ya Yago ishobora kuba yaribwemo ku munsi wo kuwa gatandatu nibwo yapostinze kuri Instagram riba ntibeshye avuga ko ashimira urwego rw'ugenzi cya RIB rw'uko rwamufashije kuba yaragaruriwe cano ye ndetse n'uwayibye akaba amaginga ya ngaya ari mu maboko y'ubugenza cyaha iyo post yashyize no kuri Twitter amaze kwishyira kuri Twitter umuvugizi w'urwego rw'ugenzi cyaha RIB ariwe Dr. Murangira Bitieri
komantaho nyine agaragaza ko donc asubiza iyo poste ya yuyu yagonyarwaya nyuma ya poste ye iyo poste yasubije yaragize ati urakoze gushima ni byiza ko YouTube channel wayisubiranye Krema niyigaba discrema kuri X yandika agira ati nyakubahwa nange mumfashe rwose telefone zanje iPhone 15 Pro Max na Samsung A52 5G ikirego kimaze iminsi rwose byagenze gute ngo yibwe telefone byiri Krema cyarimo uguze ibazo bya cano bijemo na telefone telefone za ikadere kuri iyi reply turinja muri cano oneza Telefone zanjye barazitwaye. Telefone zanjye barazibye. Kandi urwego rw'igihugu rw'ugenza cyaha RIB rubirimo nyine. Birimo abe yo iPhone gusa ariko yo yenda yo ahitandukanye niyo Samsung. iPhone bra activity yose ikoreyeho bahita bampa notification hano. Byo I think ko bizoroha nyine. Samsung yo byose biri mu rwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaha umunsi wari wose izaboneka kuko ndabizeye nabonaga message nabanje kugira ngo ugiye kwandika message nk'iya mbere y'uyu musore ati mumbwiye niba izaboneka urabenye yarangibonetse wacu ni igitwe nke yego cano yago yasubiye ku murongo yago TV show yagarutse nyuma y'iminsi nyine yibwe bisobanuye iki aravuze ko yayihidinze kugira ngo atere abana agahinda n'ibice ariko oya ntago yayihiding the same nuko nuwayibye na wari umuswa nawe nibyo bintu nagusobanuriye ubushize nagusobanuriye uburyo ubwo ariko bwose cano ishobora kugendamo ntago uriya no guhindura password kandi password already ntushobora kuhindura imbere y'iminsi irindwi ngo ibe yagahindutse go aho bohereza amakode ya 2-step verification ngo habe hahindutse ikindi cya kabiri yavuze hari live yakoze avuga yuko ngo yayishyize ngo mu mazina y'umugore we uwo muntu wari wayitwaye cano ngo ni umugabo arubatse nga afite umugore n'abana cani kaba yitwa kuriyo umugore we yitwa kuriyo hoye ushobora gusanga yayenda amazina yahinduye ndari ya kuri AdSense amabanki cyase yarahinduye nk'ibiki byose akaba ari byo yahinduye akabishyiraho hanyuma rero ikindi cya kabiri ashobora kuba ari umuntu yari yarahaye access ibyo rero ntago ari ubujura kuko uwo muntu niyo wanashaka IP address za computer tuzibona ku buryo utakwirirwa ujya no muri RIB ujya kubaza ngo aho ugenda ubashyiriye umuntu uri kubyumva rero ntago nta abantu batahita banabyitiranya bavuge ngo urumva ngo wageze gutya ca no kwibirwa mu Rwanda ubundi bwabyo ni sakirirego bayiba nyine umuntu na butazi ibya YouTube ca kuko already tuvuge n'urugero icyambere cyo igishoboka kuko makuru namenye nuko atarafite access kuri email yiwe yego iyo email ni password iba yarahindutse we wayishyiramo na access yarafite kuri email ye agakora ate akora iki nyuma yuko bayitwa noneho bo icyo bakora no guhindura password none ikindi cya kabiri ushobora kufita recovery email iyo recovery email kuzanira yacano n'ubundi yego iyo utabikoze nabyo bari nta kibazo ufite telefone namba recovery number rero ntago ishobora guhinduka mbere h'iminsi irindwi ubu gifite still access kuri iyo ibyo nabyo bishobora kwanga iyo byanze rero nabyo ukora icyo bita okay hari uburyo ushobora gukora kuri storing ama account ni wiki ariko mbivuze ubwo naba mbuza akazi hari software igura amadolari 178 igura amadolari 178 igufasha kuri covering ikitwa password cyari cyo cyose uri kubyumva cyakorewe kuri ntuza yawe kabone niyo iyo tuvuge n'urugero nguhaye machine yanjye urayijyanye urayihinda cyangwa nguhaye telefone yanjye uhihaye yari ama code n'ibiki byose ibyakorewe byose iyo board irabiri storinga byose kabizana rero ibyo byose ntago ushobora kuvuga ngo
boro yawe ngo yibwe n'umuntu ngo mukorana n'iki n'umuntu ubona mu Rwanda ujya kwibacana nawe ni umusaza nawe mbugaruke tujye dukomura cyo dukomeninga se YouTube cyano kuyiba ni ikintu kidashoboka ku kigero cya 90% kuyiba ngihere noneho muri hano mu Rwanda gutse twese dukoresha internet dufite aba service providers batarenze bangahe dufite bangahe dufite liquid tukagira canary box tukagira MTN KTN oya MTN iragura igura I think igura kuri KTN ahubwo MTN igura nibitagura MTN nta internet Airtel ke yiregira nayo ntayigira bose baragura bagura banze bagura kuri niba tari liquid bagura kuri KTN hamwe murao you know abantu bazirangura mu nyanja dufite abantu batarenze bangahe rwose bari abayobozi za MTN na zanu za ziragura nazo bari icyo bafite ni iminara yama network dukoresha bakatubwiye nk'urugero nka MTN yari yarasinye ni na guverinoma yabanje kugera muri 2007 nta wundi mu competitor ugomba kwemerwa gukora mu Rwanda nubwo ngo bariya icyo baba bafite ni uribuka sisi ubikaza kera tugura ikarita yo kugura no kwitaba no guhamagara ibyo ngibyo byo yenda wabyumvise nyuma ku Rwanda nta telefone nagira uri kubyumva twaragira yapfuye kwati ifite so yatunze telefone bya papa yari umusirimu papa Guki ufata abantu bose niwe wayijyanye bwa mbere mu cyaro bagukomera amashyo tumuhungu wacu aradukijije ninge wabahamagarishaga ninge wabipishaga uzi ko agenda kuvuga ngo telefone uri kubyumva aba bose bara bakoresha network zimwe pito barangura kuri abo bantu batarinze bangahe okay sindi si ariko ni ibintu wanashaka no kuri internet ukabona rumva ni tukabona se ibyo bintu byari ngombwa twakugire mu bujajwa ibyo bintu byari ngombwa harimo fastnet harimo broadband system corporation harimo netropro aho guhanza aho kuri netropro yes naba internet service providers batarenze nk'icumi cyangwa 20 heza zigiye zirimo nyinshi zigiye zitandukanye nabo baguraho ari ubwo ni internet service providers cyangwa ni internet what ntabwo nibuke neza abantu babisobanukiwe baze kuza kutwunganira muri comment batubwire hanyuma rero iyo ugize ikintu n'iki na kimuhindura kuri internet yo mu Rwanda already IP address uretse niza internet niza computer zita zigaragara kere kubikoze ukabikoresha VPN kandi VPN nabwo already abaye connected kuri internet ya hano mu Rwanda nabyo ni ibindi bintu abahanga ubundi bakoresha satellite okay ushobora gukoresha SpaceX iyi yanoza bayita Link X whatever ya Elon Musk iyi ngiyi ikoresha satellite ushobora no ku hari nibindi bintu bestara ku buryo kishobora ku ariko ibyo bitahari ibyo yitwa three triangle whatever byo gibyo ushobora kubijyamo gasanga urimo uracira inzira abandi bantu gukora ibindi so ibyo ngibyo bikoze bwo rero ushobora nabwo gucenginga pe internet yawe ntibayibone ariko nk'abandi bafite abandi masignali enze nabwo babishaka bayibona ariko sintekereza ko abo bantu ndi gutekereza nyine cyasaho ndi kuvuga bashobora kuza mu bibazo bya cano uri kubyumva noneho iyo ubikoze rero uko byagenda kose uwo utanga suspect izo suspect eshatu nizo control internet zazo rero even nanye nshobora kubibona nkakwandikira kuri WhatsApp namara kugwandikira kuri WhatsApp nkabona internet uri gukoresha bitewe n'uburyo kinakohererejemo message kuri WhatsApp abo bantu rero iyo umaze kubona network bari gukoresha ubona activities zose bakoreye kuri izo network kareba ushobora kuba ukunda kwirebera gahunda bari bibi uri kubyumva bakatwinjirire oya ntabwo bibaho nta nubwo binemewe
nta nubwo binemewe no kubikora n'ibyaha bihanurwa n'amategeko ndetse ushobora no gufungwa n'imyaka myinshi cyane myinshi cyane kazi sanze ndi kwirebera ubukwe uri kubyumva hanyuma rero ibyo bigenze bityo byorohera urwego rw'igihugu rw'ubugenzo cyakuba rwabona izo activities zose zakoreye kuri iyo email ndetse hari nabantu babikora bakabusanga basibye ama email basibye ibiki hari ubundi buryo nabwo ubibona utiri una restoring hari uburyo ubiboneramo muri settings za account ya Gmail ku buryo ki ushobora gusanga buri kimwe cyacyo cyose n'isaha cyakorewe naho cyakoreweho na location yaho bakayigwa ibyo byose rero ntaga ari ibintu bishobora kuvuga ngo umuntu wahani Kigali kuri internet y'iminara yano Kigali twe dukoresha ngo yakwiba ntuso yakwiba YouTube channel oya ni nk'umuntu uba muri mu buvinze yenda cyase wahinduwe password wagize ate ibyo bikahita birangirira aho ngaho kandi nawe gufatwa byari byoroshye n'uyu mpamvu nakubwiye n'umuntu wayibye ni umuswa cyane atari umuswa kuko yafashwe ahubwo kuba uhano muri ubu butaka bw'iki gihugu ushobora gutinyuka uvuga ngo mfashe YouTube yakana akango ndayibye kandi nawe ari muri iki gihugu even ubwo yaba atari no muri iki gihugu byarinde ba diaspora baba bari kurira ngo kanaka ngo yantwariye cano yebe we ni bibazo to tapfa kuba ari gukoresha yakoresha internet ya hano mu Rwanda rwose ibyo biroroha cyane ntazagira rero baterwa umuntu ngo ibyo cano ngo byagenza gutya ubwo icyo gihe ariko ubushaka kugenda mu rwego rw'intuza mu rwego rw'amategeko mu rwego ruri technique bwo ntanubwo yamara amasaha byibuze 72 nago bibaho akagaza wakarangije ako ngako ni nko kuzimya buje ariko reka nza shaka kuzakora ikiganiro live cy'amasaha 72 ndi ku restoringa YouTube channel yibwe mbikore live oya hari ibyo ntabereka kuko nshobora kubibereka nkaba mbuza akazi ariko 90% nzabibereka ni ibintu biri very simple kabisa biri very simple ikintu nkangurira ba YouTubers ni ukubika icyo bita channel ID bakabika AdSense pub na pub ID bakabika itariki yabayeho created bakabika kanu n'ikindi bakabika na specifications za computer yabo nibyo ngibyo ndumva ari ibyo biba bihagije ibyo ngibyo bifite rwose nta muntu wakwiba account nawe tuziranye cyangwa se ufite gahunda yo kumbwira ati kwiya account yanjye bayitwaye hari ibindi ariko ndi kwiga bitari n'ibyo by'ama YouTube cha no mu minsi iri imbere ndi bubabwire ku buryo umuntu yajya kwiba telefone ukamenya aho iri utiriwe ujya kugira nuzi ariko ni uburyo bw'ikoranabuhanga bwo buhenze nanjye bisaba ko nzagura ariko sindabirangiza ngo mbijyemo neza cyase uretse na telefone n'ikindi kintu cyacyo cyose nka kamera akaba yitwara akabone n'ibwo yabizimye kamera ingiza dukoresha cyangwa se n'inkweto ni uburyo bw'ikoranabuhanga wasetinga muri telefone yawe ukabushyira no mu nkweto n'akandi kantu ukabushyira no muri izo nkweto bitewe ni oya n'utuboro tumeze nk'utu GPS ariko dutoya ntabwo ndi kuvuga ngo ni ibintu bikoranyishejwe ikoranabuhanga oya ni ibintu ushyira muri device nyine nibyo ubundi ku buryo nta muntu wajya ugira nayo ibindi kuba yabonetse ni sawa kwa yago ni nafatireho kabisa aya navuga ngo ariko ngo yayirizaga yagiraga ati ntabwo ntabwo ari ibiza mu bintu byo kwiriza kereka ahubwo nguwo ubifungiwe niba yari prank yari ari gukina koko ati ntacyo nzafunga iminsi mike nzaza ngo usabire imbabazi amenya ari ibiki ati wowe ukore akazi fungwe
nyuma y'iminsi nzaza mvuge nti nta kibazo ni mu murekure. So Global Linked Dedication Services ndakubwira yuko bakigufitiye service yo kugushakira ikigo cy'amashuri mu bihugu by'amahanga. Tugufitiye mu Bushinwa, tugufitiye muri Canada, tugufitiye muri Amerika, tugufitiye mu Bwongereza, tugufitiye mu Burusiya, tugufitiye muri Espagne ndetse n'ibindi bihugu byinshi bigiye bitandukanye byo ku mugabane w'i Burayi. Utegereje iki rero ngo tugushakire full funded scholarship, ibigo bitanga scholarship, cyangwa se tugushakire ibigo bya make bitewe naho ushaka kujya kwiga. Kandi uwo twashakiye ikigo n'uturimo tw'amaboko tuba tumutegereje. So twandikire rero cyangwa se uduhamagare kuri 07/09/2054-032 cyangwa se udusange muri Maison Trésor Inyamirambo, ibintu bigende neza cyane. Yego. Ari kuri Global Link Education Services. Byakugendekeye gute ngo wifate ushyigikire Aisha batutse abantu ngo namagweje ku buryo asaba imbabazi kuvangara gutengushyikire. Wagiye ugira umuco koko. None se reka baze nkubaze. Urigweje? Oya ntago ndigweje. Hari gweje uzi? Namenye ijambo gweja. Bonye ikiganiro izina ry'Imana w'ijuru. Cyangwa ndabeshye ndagiye. Igweja nuko nari menyeje ubundi. Ego umuntu mukuru kandi wo mucya. Ariko aya je ndagiye avuze igweja isha nongera gukemanga ku myaka ye. Kuki mutahagurutse ngo musizore kuwisinya na zimbwa bagabo? Twahagurutse dufashe hasi. Hari ukuntu haguruka ufashe hasi. Ariko Aisha w'insina ngufi muragenda mu mwogeraho uburimiro. Niba utari igweja koko nawe ukabwireba kuko ugasanga suri igweja. Nge nanditse ntese wowe wirebye koko wowe. Urareba ugasanga nturi igweja. Ntago ndiryo. Nose niba utari ryo kuki byakubabaza. Tubabazwa no kuba dutesha agaciro. Nose kugutesha agaciro bakwise igweza urataho ubigweja. Oya. None se yaravuze ngo Janvier wagweja? Oya. Kuki se mugweja yateye hejuru? Kere nawe nyisigweja. Niwe muranse tari. Mfatanyije na Aisha. Ntago ikibazo ari Aisha wisaba abagabo amagweja. Ahubwo ikibazo ni amagweja yiyumvisemo ndetse kwiyumviramo, ahubwo akagira ipfunwe ryo kuvuga ngo kutamvugiye ibintu. Leta nsubira mu nkuru twakoranye mbere ku nyana zazo ngo ndebe uburakari wari ufite, nibaze bamva bakuvugiye ibintu. Bunyibutse uburakari, nta burakari nari mfite. Twakoranye igihano bigera muri bine. Uburakari navuze nti niba uzi kutari inyana y'imbwa urabaze. Avuga ngo hari abantu bemere gutukana batemere gutukana. Ibyo nabivuze ntuza amaze kugira kesi ya Jean Paul. Ntabwo nigeze mvuga ngo ni nk'ubu nanjye Aisha afungishije umuntu ngo yamututse. Nanjye ari cyo kintu nahita njya kureba. Avuga ni se rwe ko yatukanye ngo njye na ruhande nyambogamiraho kirazira. Aka kanya agitukana ngo n'inyana zimbwa ikiganiro cya mbere nakoze naravuze nti niba utari inyana y'imbwa urimo urarekaramo iki? Waretse inyana zimbwa zikarekara mu burenganzira bwazo. Inyana zimwe zikarekara mu burenganzira bwazo ko zavugiwe amazina yazo mu ruhame. Bazihamagaye mu ruhame. Niryo kosa ryari ririmo hariya. Ahubwo nyuma hagize undi wamututse nawe akabizira, nibwo nahise mvuga nti kuki hari abemerewe gutukana n'abatabyemerewe. Aisha niba utari situ aturi igweje. Nanone ikintu wavuga icya mbere cyo uhita uvuga uti papa we ni iki? Ni CTU. Ntabwo ari CTU. Ubwo ni iki? Yego. Musaza we. Ntabwo ari CTU. Ubwo ni iki? Yego. Irene we inshuti ye. Ntabwo ari CTU. Ubwo ni iki? Yego. Njye sindi inshuti ye. Ariko ntabwo uri CTU. Sindi na CTU. Ubwo uri iki? Nta ndi umuntu. Ariko yavuze abasore. Njye ndubatse. Njye ndi umugabo. Ntabwo uri umusore koko. Kwa mugari gukina ababaye.
nuzo waregiro nyine nubwo nabo wakize ubuga ngende mu kigali yoya naga ari kigize wagende kigali cy'amagwesha amagenzi yawe wasize arabuvabare ngo tubabarane tubabarane wanze guterera na gengo uri ko byumva rero ni butari ni kuki wumva wababaye kurusha undi muntu wari we wese baramwihaye kuri Twitter baramwihaye kuri kibaramwihaye baramwihaye baramuharasime baramuharasinze ndababara we nabo bacurika gapirimusi sha ndagacurika karoti iki gihugu gifite abantu babi naravuze nti byayo ntago babitekereje akakanya niba mugiye umuntu abagufite aho gategereje bizina ry'Imana ayi bari nabyemereye naravuze nti noneho nge umunsi banciye urwaho umunsi baguciye none zibaze ngewe nibyabi ndimo ravuga muzancu urwaho naravuze navuze zukuri navuze ntaze zakantu kamwe konyine ndi mwana zizigwesha igwesha mukamucurikira tupa gucurika icupu z'icyari cyo gucurika no kwigura nkiso enzi karo kwihagarika Amaze cyure kitupa umva toke niyo chaka Ite cyupa ari ikintu bigenda bite litari shiramo ko kanyu siro ariko man none rya pi bamucurikiye icupa ndakubwira nge muzari furika naravuze eh aho kugira ngo nzazira akagwejo igwejo ntacyo byamwigisha yaba ibyo yavuze yavuze yasabye imbaraga ko yarahubuze chaka nawe ngira nawe urengera amafutu gakabye oya oya niba utari gweje niki ese umuntu akubwiye ngo wambwa bubimbwa ahubwo babyerekanye chip mind yo kubibifura ubakakaye nimvuga ngo wagisaziwe uzahera ku musaza oya ntago nzamuba none se ayishi cyamica bivuza ni no kubraga Niba hari kuburaga akavuga ati abagabo bacu bagiye muri CTU abandi ni magweja abadusigira za magweja mu byukuri wowe uyo wirebye usanga uri magweja oya nsi ni butari urababazwa niki ahubwo igweja niryo ryababaje bashyize ubwambure bwazo hanze ikibazo si Aisha wisa abana magweja ikibazo namagweja ahubwo yashyizwe ku karubanda kuburyo ikira bira binavugiye mu ruhame ese avugiye mu ruhame yaravuze ngo Janvier uri igwejo yaravuze ngo kuki umuntu watoranyije abasore bo muri CTU yadutwariye abagabo agasiga amagweja n'ibimonyo ariyo nakamonyo kari arangiza ugashyigikira kere kuzi kugikira amafuti ariko bandi shobora byose oya ariko yavuze abagabo muri rusange rero nawe n'ujye ugera ku murimo ujye wibuka kutarigwe ukora n'imbaraga ntiwe nemeye ko urwego rwa Nyange rwarambabaje nawe warababaye urwambabaje urwego rwanjye numvaga igweja nkumva nk'ikintu kibugeje agura nzi ko ari nk'izina ry'imbwa naritenguye ngo ndusimba turi nyindodo ndatubonye nakoze research turya turya ibobere ahubwo yarabafashije muranasobanukirwa nange yaramfashije ngo turanororwa ngo mu majyaruguru hano muri hano nihira hano Nyandungu none se aka kanya niba kwitiranyije n'agasimba gafitiye akamara igihugu wowe wakuki utumva ko nawe uri umumaro ku gihugu ego magweja ngo nanyira gweja ubusu aye nabe ko mwahagurutse kwa kuwinyana zimbwa nimo haguruke kwi mugahaguruka kwigwe nuko umuntu aba ari insina ngufi ugashaka nyune banganereka ugashaka kumwogera aho burimiro mugashaka kumuca ha makoma no kugira gute nta kibazo cy'amagweja ahubwo amagweja ni afite ikibazo ahubwo amagweja ari amagweja ya nyayo yashaka yanabarika ataba abantu hari abantu badakwiriye no kwitwa muri kutugereranya n'ibintu by'amafuti kuki mutugereranya n'abantu b'amafuti Aisha ni mu mushyire hasi ibyo yavuze nuko nabonye nawe yasabye imbabazi
yaragutengushye yarantengushye cyane nambabaze yari gusaba hari iyo yashakaga gutagurya tuwo twahuye nimugoro yari gwesho kucyabandi mwiyumvisemo nabwira guwo twari ku cyangwa bamaze iminsi bantereta Fred igiye maze iminsi neretwe n'abagabo bamagwesho umugabo niba umugabo ashobora kuvuga ngo abakobwa basigaye bakunda amafaranga aho utari gweja ni abakobwa n'iryo batakunza amafaranga kuko bayakeneye ahubwo ugomba kuyabaha nyine menye urwego rwawe menye n'ifaranga ryawe menye n'uburyo kiringana umenye naho uritanga voilà uretere tumugwa garasiga inzara z'ibihumbi 50 wowe uri yogoshesha ku gihumbi aho utari gweja ni urutangira kunya ubudodo rero ngo soke misatsi ngazo gifite by'intoki nabonye titre zigiye zitandukanye ndetse ari umutwa kuri kiganiro asaba ko abantu batukana nk'aba ngaba bagakwiye gufatwa n'inzego z'ubugenza cyaha bakagira ibyo babazwa iyo titre nabonye rwangayise hatawe muri yombi byaba ariko kuri koko gutabwa muri yombi byo ntago birimo ntago ntekereza ko birimo ariko nanone nanye nabonye ku mbuga nkoranyambaga nadati kukiri bidafata none wumva ahubwo nabo ikibazo wakoraga ngo kukiri bidafata inshinzi nk'izi ngizi fu ariko inshinzi ntabwo ari igitutsi oya none se ibaze umuntu avuze ngo kukiri bidafata inshinzi nk'itukanira mu ruhame ngiyifunga inshinzi ntabwo ari igitutsi inshinzi ni iki inshinzi wari umutwe w'abasirikare kazi barindaga ibwami kuwuhe mwami inshinzi kuwuhe mwami duhe detaye nyine zerekeye ko atari igitutsi kanze ngusomere kuri gugu ugiye rikanyire ngusomere kuri gugu urimo uragira none se kucyo unyita inshinzi ngiye ndi umusivili aho utantutse ni kika wenda ni nko kwitigweja uri kwitirira ikintu kitari cyawe ni nko kwitigweja uri umuntu nibyo no si gweja igweja ryo si kiremwa gifite n'agaciro ibyo gutabwa muri yombi rero no kugira ntago bamuta muri yombi byagorana kubera ko yanavuze muri rusange nta muntu yigeze aba atagetinga ukantaka kandi nubwo ntekereza ko yenda n'abamubwira ashobora kumubwira ati yenda jya woroshya umutsi ariko se ari woroshya umutsi ariko se umwe we wavuze ngo abantu ngo batiyoroshya ngo sitiyu yiyoroshya we nuvuga ngo ibintu tubamo ushobora kugira icyo usitaraho ntago rero ari ukuvuga ngo umuntu ngo aragiye ngo ageze ate ngo bamute muri yombi ngo bagire batoya ntibyakunda reka twisoreze reka ngushimire cyane Clement cyane ariko n'abakurikiye gahunda za DCTV Rwanda ariko barimo baragenda gakeya ntabwo bashaka ukwezi gutaha turya gahene uduhene tubiri abasaba ahubwo nabonye si bibuze se 94 94 nyine buri kugenda gakeya 94 na 400 ahubwo se ubu nubwo ngo ukwezi gutaha turarya ihene hene turayihekenya ukwezi kadukoreremo yo kurya ihene duhiga ihene yego ihene turayihekenya kandi ngushimire Clement asante sana.